Ndasuhuza nanone abakunzi b'umurongo wa Kimezamiryango dukunze kuganiriraho. Ndumva aho duherukanira kuri videwo ya 105, twaraganiriye byinshi cyane by'uyu mwaka wa 2025. Mbabwira ko ari umwaka ukomeye cyane, ari umwaka mbese udasanzwe, kandi ukaba ari intangiriro y'imyaka 5 iri imbere kuzagera muri 2030. Habayeho impinduka zikomeye cyane ku isi. Ni ngombwa ngo twumve rero ko no muri ibi biganiro byacu tugiye kwinjira mu mpinduka. Tudatinze rero rwose, ndashimira cyane abantu bagiye bagira ibyo bandika ku bitekerezo batwunguraga, ku byose babonaga tubabwira. Ndashimira nanone n'abazadukurikira muri izi videwo ebyiri, 106 n'107, kuko ni imbimburira kubanza. Izi mbimburira kubanza rero muzazikurikire neza, mutege amatwi kugira ngo tugirane ibiganiro birambuye ku bireba ubuzima bwacu hano kuri iyi si, mbese n'ubuzima bwo mu isi nshya twiteguye kwinjiramo. Ndatinze rero, iyi videwo ya 106 tubahaye ikaze. Ni videwo isasira izindi nyinshi zizakurikira, isasira 107, kuko irarebana n'ibintu bigaragara, ibintu bigaragara hano kuri iyi si yacu ni byinshi cyane, ntibigira ingano. Nta nubwo nabivuga ngo mbirangize, nta nubwo nabitondora, kwaba ari ukurondogora. Kubera iki? Kubera ko birivugira kandi birigaragaza. Bavuga mu Kinyarwanda ngo amaso abera umutwe kureba. Amaso rero ubwo areba umutwe kureba, areba ibigaragara. Amatwi yacu dufite yumva ibyumvikana, ibigaragara. Ururimi rwacu ruryoherwa n'ibigaragara rwariye cyangwa se rwanyoye. Izuru ryacu rihumurirwa n'ibigaragara, bihumura nyine. Iyo intoki zacu zikorakora ahantu, zikorakora ku kintu kigaragara. Ibigaragara rero mu by'ukuri ni ibintu bitihishe, ni ibintu bitihishira, ni ibintu bigaragara koko, kandi bikagaragarira amaso, bikagaragarira ubwenge, bikagaragarira intekerezo zacu, bikagaragarira ibyiyumviro byacu, bikagaragara rwose mu buryo budahishe. Murabona hari isi y'ibimera. Nk'ubu turi hano mu ishyamba, turi mu bimera hagati, ariko hari n'amabuye aragaragara, hari ubutaka buragaragara, hari amazi aragaragara, hari umwuka ari wo muyaga uragaragara, hari n'utagaragara. Ariko mwumve neza ko ibigaragara ari byinshi cyane: amazu twubaka, imodoka tugenderamo, indege za rutemikirere, amatungo yo mu rugo, inyamaswa, inka, inkoko, imbwa, injangwe, intama, ihene, byose biragaragara, n'imbwa. Bikagenda bigasanga inyamaswa zo ku gasozi ni amoko menshi cyane. Ibyo byose nibyo tureba, ariko tutanagiye kure, noneho reka twirebe n'abantu. Natwe ubwacu turi abantu bagaragara. Kubera iki? Kuko twambaye umubiri ugaragara, uwo mu bigaragara. Ibi rero bigaragara, ntabwo twapfa kubicaho gutya gusa ngo tuvuge ngo biragaragara cyangwa birazwi gusa, ariko bifite umwihariko w'uko ibyo bintu, uko tubanye nabyo, twebwe abantu tubanye nabyo. Urebye, ngira ngo sinzi niba navuga ko ari twe tubibeshejeho cyangwa ari byo bitubeshejeho. Muzamfasha gusobanura aho hantu. Gusa njye navuga ko ibintu natwe turi magirirane, bitubeshejeho, natwe tubibeshejeho ukuntu. Rero twumvikanye neza, ibi bintu icyo nabivugaho gikomeye cyane ni uko byadutwaye uruhu n'uruhande, byadutwaye ubwonko bwinshi cyane, byadutwaye intekerezo, byadutwaye imbaraga, byadutwaye igihe, byadutwaye imyaka na satwaka. Mwa bantu mwe munyumva, ibi bintu twarabirwaniye, n'ubu turabirwaniramo, turabikorera. Ntabwo bidukorera, ariko turabikorera kugira ngo bibeho, mbese kubitunga bikaba ari akarusho, kandi kubitunga tugakunda kubigira byinshi. Muzi icyo bita ubukire cyangwa abo bita abakire, babarebera mu bigaragara. Ndabeshya se? Babarebera mu bigaragara. Ibigaragara rero ni imitungo y'abantu. Ibyo byose uko nabivuze, ayo matungo, iyo misozi, ubwo butaka, ayo mashyamba, ibyo byatsi, nta kindi, ni imitungo ya mwene muntu, ni imitungo yacu, ni imitungo tuvunikira, ni imitungo duharanira. Mwabonye tumaze no kwinjiramo, abazungu baje bazanye ibigaragara, bazana kwandika, kandi kwandika ni ibigaragara. Bazana gusoma, bazana inyuguti, bazana imibare idufasha kubara ibyo dutunze, idufasha gukora mbese umutungo, kubarura umutungo, ibintu nk'ibyo. Bigaragara rero ko n'abazungu iwabo batunzwe n'ibigaragara, bakorana n'ibigaragara, baba mu bigaragara, batekerereza mu bigaragara. Mbese ikintu bashyira imbere n'ubushakashatsi bwabo bakora ni mu bigaragara. Hari abantu bita abascientifiques, ngira ngo ni abahanga mu byo gushakashaka, bakaba bashakashaka cyane cyane ibigaragara. Ngira ngo wenda ibitagaragara bizagira umwanya wabyo muri videwo ya 107, ariko muri iyi videwo turibanda cyane ku bigaragara. Ubushakashatsi rero bw'abashakashatsi b'abazungu, b'abirabura, murumva ko abazungu baje haba hano muri Afurika, baza muri Aziya, baza muri za Australia, aho bagiye hose bagiye bajyana y'amajyambere yabo mu bigaragara. Murumva batunze amamodoka, batunze indege, bubaka ibibuga by'indege, noneho ubu basigaye bafite za kompiyuta n'amatelefone agezweho, itumanaho rirakomeye mu buryo bugaragara, ndetse n'ubutagaragara nabwo barabusingiriye. Ndavuga rero mu buryo bugaragara ko ibigaragara bifite umwanya munini mu buzima bwacu. Ibigaragara tubyitayeho, nabyo bitwitayeho, turabifasha, nabyo biradufasha. Ariko ikibazo ngiye kurangirizaho ni uko ibidufasha tubikunda, ibigaragara turabikunda, tubanye nabyo. Nk'uko navuze, biratuvuna, turabigokera, ariko amaherezo turabisiga byose uko byakabaye, nta na kimwe tujyana. Nagiye ngerageza kubagezaho mu ntangiriro z'amavidewo ya Kimezamiryango ibijyanye n'urupfu. Bizasobanuka rero muri iki gihe, twumve yuko ibyo navugaga by'uko urupfu ari ikinyoma, muzumva neza yuko mwabisobanukirwa mu buryo burambuye. Ariko ntararengaho, ibintu bigaragara turabisiga ku buryo bugaragara, turabisiga, ntacyo tujyana. Uko twaje mu nda ya ba mama ni nako dusubira mu nda y'isi amara masa, intoke nta kirimo. Ndagira ngo rero mwumve ko amaherezo y'ibyo dukunda, y'ibyo twihereye, yewe nabonye n'abavuga ko ngo bihaye Imana, usanga ku bintu nabo babikizeho, usanga ku bintu bigaragara ari abakire muri byo, ni abatunzi bakomeye. Usanga rero ko ntawe byasize, nta n'uwabisize. Reka tubimaranireho. Intambara ziri ku isi zose zishingiye ku bigaragara, ni ibigaragara n'ibyo barwanira, nta kindi. Rero ndagira ngo nsoze iyi videwo mvuga ko ibi bintu byadutwaye umwanya, ariko dukeneye ubwenge, ubwenge butabarirwa mu bigaragara. Sinavuga ko ibigaragara bidafite ubwenge, birabufite, biranabukeneye, biranabushaka kugira ngo tubyige, tubyicengere, tujye imbere muri byo, tumenye uko biteye, tumenye uko bihagaze. Ariko ubwenge nyabwenge tuzabisanga muri videwo itaha, muri videwo navuga y'ibitagaragara. Aha rero nagira ngo mbashimire uko mwagerageje kunkurikira. Nizeye ko ntabarambiye, ariko munyumve neza, ibigaragara bifite umwanya ukomeye mu mutima wacu, mu mitekerereze yacu, mu mirebere yacu, mu myumvire yacu, ndetse ngira ngo twumva tunashoboye ahari kubijyana, cyangwa niba hari n'aho tujya, tukaba twanabijyana ahari, tukabyisasira, tukanabyiyorosa. Byadutwaye uruhu n'uruhande nk'uko navuze, ariko tugerageze gushaka kubirusha ubwenge aho kugira ngo biduhake. Aha rero ndagira ngo mubyumve neza ko tudakwiye gutwarwa n'ibyo twagahatse. Twakabaye ari twe tubihaka, twakabaye ari twe tubitunga, twakabaye ari twe tubikuramo inyungu nyinshi kurusha uko byo byatugira abagaragu babyo. Murakoze rero kunkurikira, murakoze kuba mwitegura ko twajyana muri videwo ikurikira kugira ngo dushobore kunguka ubwenge burenzeho. Murakoze, murakagwira kandi murakarama.